Urujijo ni rwose ku mubiri w'umukobwa wasanzwe mu ishashi imenyerewe gushyirwamo imyanda cyangwa se ibindi bintu bishobora kubikwa ahantu runaka, wasanzwe mu gace kazwi nk'Abatero, ni mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi mu murenge wa Kamembe. Abantu benshi babonye ibingibi bakomeje kuvuga yuko uyu mukobwa ngo yarazwi ndetse n'ahantu yakundaga kunywera, bityo abatanga amakuru ku bijyanye n'irisanganya ryabaye ahangaha bakaba bavuga yuko byanga byakunda uyu mukobwa ngo yakoraga akazi k'uburaya, nubwo bitaramenyekana neza ku bantu baba bamwishe bakamuzana ahangaha. Bari kuvuga yuko ashobora kuba yiciwe mu kane gace ubundi umubiri we bakawuzana aha. Abaturage babonye ibingibi ndetse baragerageza kuba bazi ibijyanye n'uno muntu, hari uburyo baje kubitangariza itangazamakuru. Kuvuga ntabwo turamenya ari uwahehe, ariko abo tumaze kuzana kugira ngo badufashe n'ababa bamuzi batubwira ko yakoraga umwuga w'uburaya, ariko ntabwo kugeza ino saha ntitbaramenya niba yitwa nde. Ibi ni ibintu bitari bisanzwe, ntabwo byari bisanzwe impfu nk'izi ngizi. Ikigaragara cyo nuko bigaragara ko yaba yiciwe nk'ahandi hantu, hanyuma bakamuterura bakaza bagashyira hariya, kuko igishashi arimo bigaragara ko ni igishashi kitigeze cyandura, ubona ko ari nko guterura bakaza bagatereka ahangaha. Nanjye ndahageze numva ngo bishe umuntu, ari ndimo ntaha ngiye gushaka ubwatsi, numva ngo bishe umuntu bamushyize mu ishashi. Kubona iriya shashi iri hariya nanjye niko nyisanze, umuntu ntago aramenyekana, ariko amakuru ko ameze ndimo numva ngo ni umuntu, ngo ni umukobwa arinda ngo yanyweraga kwa Mvu n'Ingoma kwagara. Numva nanjye nuko ndi kumva bimeze, nta muntu uramenya ati bimeze gute, ntawe uramenya amakuru, ntago byari bisanzwe ndagaso. Ntabwo nawe nakumira sha, uyu muntu arakomeye pe, arenze kuko urebye wa Sofia ku bantu bayizi ndambiwe Kigali, urebye uburyo akunjemo ni ibintu bitangaje, ni ibintu utamenya, n'umuntu wateguye nyine, ntago ari ibintu umuntu yahubuki, kuko nawe nk'umunyamakuru areba umuntu wamuze, ntago ari umuntu waje amwikoreye, ari ashobora kuba ni nk'imodoka wenda yamuzanye ikamugeza hariya, bakaba bamwikora nda akamushyira nka hariya, kuko nawe Sofia ni nshyashya, ntago ntawamenya. Ahubwo binteye ubwoba, ahubwo mukaza umutekano, ahubwo mukore security, mukurikirana ibintu nk'ibi, kuko aho tutangiye kubona ibintu nk'ibi ni ibintu bitoroshye, ni ibintu bitera buri muntu wese ubwoba wabona ibintu uko bimeze, ni ibintu bikomeye cyane. Batishashira cyafunze nta muntu urayifungura, ariko umutwe uri hejuru, uko bigaragara amavi bayahuje n'umuntu yaba mukunje bamushyire mu ishashi, bisa nkaho bamuvunaguye. Ntabwo ari ubwa mbere ibintu nk'ibi ngibi bikunze kugaragara hirya no hino mu mijyi itandukanye y'igihugu cy'u Rwanda, yuko hari imibiri ishobora gusangwa mu gace runaka k'abantu baba bagiriwe nabi bakicwa, ubundi imibiri yabo ikaza gutabwa ahantu haba hatagaragara mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso. Ariko kandi ubuyobozi bw'umurenge wa Kamembe bwavuze yuko ibi bintu bitaherukaga kuba muri kano gace cyangwa se bitari bimenyerewe, nabwo bwaje gusobanurira itangazamakuru yuko abaturage bagomba kujya baba maso bagatangira amakuru ku gihe, bityo bagakumira icyaha kitaraba. Umuyobozi w'umurenge wa Kamembe abisobanura nawe gutya: amakuru twamenye saa 12:30 niho abantu batambutse babona ishashi, amashashi manini ajya atwarwamo n'ibintu agira isheni, bayibonye bagira ngo wenda ni ibintu abafroderi bataye, bafunguye basanga nk'umuntu. Ntabwo imyirondoro iramenyekana, oya ntabwo bisanzwe, impfu nka ziriya ntabwo zisanzwe, ishobora kubaho rimwe mu myaka myinshi, ariko ntabwo bisanzwe. Kuva nagera hano ntarabibona, byadutunguye twese. Ko nasaba abaturage nuko cyambere no gutangira amakuru ku gihe nk'uko dukunze kubivuga. Turashima ko bakimara kubibona bahise batabaza, ariko umugizi wa nabi wabikoze niyo yaba atabikoreye hariya muri Batero, yaciye muri Batero ajya gushyira umurambo hariya. Icyo dusaba rero abantu ni ugukomeza gushyira imbaraga mu gucunga umutekano. Dufite uburyo bw'umutekano, irondo rikora neza, akabaye ryabonye uwo muntu. Ibyo byose yagendaga mu ijoro anyura mu mayira, aho yabikoreye siho yashyiriyemo uriya muntu, bigaragara ko yamwiciye ahandi akaza agashyira umurambo. Dusaba abaturage rero ni ukumenya kwicungira umutekano no gutanga amakuru ku gihe. Ariko kandi nubwo ibi byagenze gutya mu ntara y'Uburengerazuba, mu minsi mikeya itambutse hakomeje kugenda humvikana inkuru z'abantu bahitanye ubuzima bwa bagenzi babo. Nanone mu minsi mikeya itambutse muri uyu murenge wa Kamembe nibwo humvikanaga inkuru y'umugabo waherukaga gukubita ikintu mu mutwe w'umugore we, nawe akaza guhita ahasiga ubuzima. Nanone kandi hafanga mu ntara y'Uburengerazuba ni mu karere ka Rutsiro, naho hakomotse inkuru yabaye amayobera, isanganya leta y'ubwoba, ubwo havugwa umusore wishwe na bagenzi be, ariko icyo bapfaga rwose kiratangaje.
kubera yuko ngo bapfaga amata. N'umusore witwa Mpombe Mpite Leonard wacuruzaga amata kuri bagenzi be bari gukoresha umuhanda Muhanga Karongi. Yishwe na bagenzi be nyuma y'imvururu zavuye ku mafaranga y'akabido k'amata yagombaga kwishyurwa. Byabereye ku isantere ya Rufungo iri ku rugabano rwa Karongi ndetse na Rutsiro mu ijoro ryo kuwa 23 Werurwe 2023. Rufungo ni isantere ikorerwamo ubucuruzi buciriritse bwiganjemo amata, imbuto, ibiribwa, inyama zokeje izi ngizi zimenyerewe nka brushette, ku buryo nta modoka ishobora gutambuka ifite urugendo rurerure iri kujya cyangwa se iri kuva mu karere ka Rusizi igomba guhita ahangaha. Ni kenshi cyane rwose abashoferi baciye aha baparika abagenzi bakavamo bakajya gufata icyo kurya aho ngaho muri ako gasantere, zaba izo brushette cyangwa se ibyo biribwa byose bibarizwa muri kano gace. Abacuruzi kuri iyi santere baba bafite abo twita nk'abakarasi bashishikariza abagenzi gusohoka muri za modoka bakagenda bagafata ibicuruzwa byabo, bityo baba barumvikanye uburyo bashobora kugenda babahemba. Mpombe Mpite w'imyaka 27 wakoraga kano kazi ko gushyikiriza ibicuruzwa abagenzi yahawe amata ngo agiye kuyacuruza ku modoka. Amafaranga yaje gukuramo rero ngo ntabwo yashyikirije shebuja nk'uko byari bisanzwe, yahise ajya kuyanywera. Umunyabanga nshingwabikorwa murenge wa Mukura ni Bwana Ndayambaje Emmanuel yabwiye itangazamakuru yuko byagize nimugoroba uyu musore akagaruka mu isanteri yinjiye mu modoka, bagenzi be bakorana akazi k'ubukarasi baramwamagana ababwira nabi cyane, baramukubita kugeza ashizemwo umwuka. Ati nk'ubuyobozi tukimenya aya makuru twagiyeyo tuganiriza abaturage tubasaba gukumira ikintu cyose cyatuma habaho intonganya no kwihanira kubera yuko ari cyajyanwa n'amategeko. Hari amakuru ariko kandi avuga yuko aho uyu musore yakubitiwe ari ku murenge wa Rugabano mu karere ka Karongi, yapfa umurambo we ukajyanwa ku ruhande rwa Rutsiro mu mudugudu wa Gitega, akagari ka Mwendo, umurenge wa Mukura. Umunyamabanga nshingwabikorwa Ndayambaje yavuze yuko hari abantu 5 bamaze gutabwa muri yombi bakekwaho kwica uno musore bikomotse kuri izi nkoni bamuhondaguye bamuhora yuko bari bahuriye mu kazi cyangwa se bari bagonganye mu kazi bari basanzwe bahuriyeho. Impfu za hato na hato zikomeje kwibasira abantu bikomotse kuri bagenzi babo, ku nshuti zabo, mu miryango yabo. Birasa nk'ibyafashe intera muri no minsi, ariko hakaba hari abantu babihuza nuko nubundi ubuzima ngo muri no minsi ngo bwaba bukakaye, bityo rero abantu bakaba bashobora guhurira kuri business imwe yatungaga abantu bagera kuri 5, bamwe muri bo bashaka kuyiharira bikaza gutera bagenzi babo ubushyamirane, bityo bakaba barwaniramo cyangwa se bagakomeretsanya, yewe ibintu bishobora no kubyara impfu mu bihe bitandukanye. Ariko kandi ku rundi ruhande hakaba hari abari kuvuga yuko nanone ibijyanye n'imibanire y'abantu bino minsi nabyo ngo byangiritse cyane, aho usanga umugabo adatinya kwica umugore we cyangwa se umugore akica umugabo. Mu ntara y'Amajyepfo hahindutse kumvikana inkuru y'umugabo wari uri kugerageza gutera icyuma umugore we akaza kumuhusha akagihamya umwana we, ariko Imana igakinga ukuboko umwana ntaze kuhasiga ubuzima, ariko agakomereka ku buryo bukabije cyane. Nibiri kugenda bivugwa mu minsi ya none yuko imibanire hagati y'abantu n'abandi rwose ngo yangiritse cyane, bityo ngo hakwiye gukomeza gukorwa ubukangurambaga, ariko kandi nanone ku kibazo cy'ubushomeri ndetse n'ubukene kiri hanze nacyo kigashakirwa umuti. Iyi yitwa Kigali Line, i Kigali mu Rwanda. Turakomeza kubana tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye. Reka twifurize ababuze ubuzima kuruhukira mu mahoro kandi Imana ikomeze abasigaye. Nge nitwa Rugamba.